nitwa Maniragwa Ferdinand nkorera igihe.com nagira ngo ntandukire gatoya hari uyu munsi ntabwo u Rwanda rubanye neza n'u Burundi ariko ishyaka riyoboye mu Burundi ryari ryavuze ko rizifashisha cyangwa rizaganira na bagenzi babo ba FPR inkotanyi mu Rwanda mu kureba uburyo ikibazo cyakemuka nagira ngo mbabaze niba se izo process zaba zaratangiye haba hari gukorwa iki kugira ngo ku ruhande rw'amashyaka nkuko i Burundi bari babitangije umubano ushobora kuzahuka nkuko byahoze murakoze Ferdinand uvuga ati ishyaka ry'u Burundi ryigeze gutangaza ko rizifashisha RPF inkotanyi ngo umubano w'igihugu ibihugu byacu byombi ube warushaho gutera imbere nibyo koko ishyaka ry'u Burundi ryagiranye umubano na FPR inkotanyi kuva hambere kuva mu bihe byashize ariko imibanire y'ibihugu byacu byombi idepanda ahanini mu buryo bwaguye ndetse nanavuga ko ari prerogative y'inzego za leta ishyaka rero ryavuze ko kwifashisha RPF inkotanyi ntabwo twabyankarira mutse ribikoze ariko kugeza ubu ntabwo rirabikora ubwo rero ikibazo cy'iyo mibanire twakirekera leta zombi kuko zirimo zibikurikirana ariko mu gihe ishyaka nk'abantu tubana nk'imitwe ya politiki ibana batwitabaje muri ibyo biganiro twaganira nabo ariko nanone tugendera ku murongo leta zombi zifashe icyo kibazo hagati yazo ntabwo rero twakwisubstituwa kuri leta arizo zifite muri mu nshingano zazo umubano hagati y'ibihugu byombi